Man, nkawe umuye. Akumiro n'umusigi wo mu gicuma muba ni wowe? Ni njyewe nyine, ahubwo se umuye? Aha, ihangane, nari nzi ko ari umujura. Uzi ibintu nari kumukorera? Nari kumumena ruseke. Nope. Ariko uciye umugongo. Nope. Hanyuma se bundi wari uje kumbwira ikira? Zana agatebe twicare mpimutera story. Gusa nuzinera zikankomeretsa. Shazana intebe wowe, iby'urwenya ubireke. Intebe waguze se? Mhm. Oh no. Nyizane, ndabona uzotoye. What? Aho shikase ayo matafari. Yes, ubona wa mukobwa waraye irya, urahabona hari ahantu. What? Hehe? Si ubwo nahuze? Nope. Nabwirwa n'iki se utahambwiye nyine? Hambwira. Ejo bundi kandi narakubonye ujya guterayo umubindo. What? Reka, reka, reka. Ntabwo wigeze ushora umubindo kwa Nyirabikari, ariko kubera icyo Abanyarwanda muhaga? Nuko tutabizi. Temera ubwigira shaho. None ejo bundi ngende ngiye kumutereta, uzi ibintu yankoreye? Inde se? Noneho yifitiye amari nk'ay'ikimonyo. Ko wandatira ibyiza n'ibibi bye, ntabwo nasobanukiwe uri kumbwira. Ni nyirabazungu. Ubundi se yakugigiye ute? What? Ntabwo ni uko nari ndimo ndatereta umukobwa we. Yakubabaje se? Ubwo byanshimishije. Hanyuma se n'ibyo mico atayishaka? Njye ndayikunda. Nope. Ugomba kuyireka rero cyangwa bakakumena ruseke. Bimeze ute se wagipeti we? Uri kunyita igipeti kandi ejo bundi waraje kumvumbira mu bukwe. Nope. Nje kukubwira ko nabyaye umwana. Akumira n'umusozi w'imbaragasa kuko sha wabyaye ryari? Hanyuma umwana wawe akitwa nde? Yitwa Ndayidomo. Umugore wawe yitwa ngo iki se? Nyine yitwa Kitumva Umunyu. Hanyuma wowe witwa nde? Njyewe nkikiri umwana papa yanyise Gashikamyaka. Hanyuma se ko wakuze witwa ngo iki? N'ubundi niryo nahamanye. Yewe, twabyumvise, ni karande y'umuryango. Ubwo bunyana genda ubwirire. Urakoze. Yewe, wakwishe Gashikamyaka ntiyakubeshye, n'ubwo bunyana genda ubushike wenyine.